Yes, na makuru yihutirwa akomeje kugenda atugeraho, dukomeje kugenda dukesha ibinyamakuru bijye bitandukanye bya hano mu Rwanda. Ni ibinyamakuru bijye bitandukanye birimo Kigali Today, birimo Umuseke, birimo Bwiza, ndetse n'ibindi binyamakuru bijye bitandukanye byandikira hano mu Rwanda, bikomeje kugenda bigaruka ku buhamya budasanzwe by'umwihariko ku mugabo bita Kazungu w'imyaka 34 y'amavuko, ufunzwe ndetse akaba yanamaze kuba byatangwa na ribu, akaba akomeje gukurikiranwa n'ubugenzacyaha. Akomeje kugenda rero avugwa byikiri byinshi bikomeje kugenda bimuvugwaho. Rero aya namakuru atugezeho kuri tariki ya 13 nzeri 2023 no buhamya bukomeye bw'inkumi yahuriye kwa Kazungu n'uruva gusenya. Yes, na makuru akomeje kugenda agaruka n'ibinyamakuru bijye bitandukanye. Kazungu yungu yuwari wayijeje akazi iyi nkumi, iyi nkumi yaje kwahura n'uruva gusenya. Yes, ugiye kumva ubu buhamya rero bw'uyu mukobwa wahuye n'uruva gusenya kwa Kazungu. Ariko nkwibutsa kujya ureba munsi ya video nyamuna, ugakora kuri iyo buto itukura, ugakora subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Yes, amakuru yacu rero akomeje kugenda acijikana, ndetse kandi ni byinshi bikomeje kugenda bitugeraho kuri social media zigiye zitandukanye. Ubuhamya bw'umukobwa wahuriye kwa Kazungu n'uruva gusenya. Kazungu wari wayijeje akazi muri Kamena uyu mwaka, umukobwa wahawe amazina k'Imana nibwo yahohotewe. Yahamagawe kuri telefoni n'umugabo atazi, wahise amwizeza kumurangira akazi. Ni ibintu bigoye rero kuba wahamagarwa n'umuntu akaba yakubwira ibijyanye n'akazi, bikaba ngombwa cyuko wabireka ndetse kandi ukareka kumwumva. Niyo makuru akomeje rero kugenda agarukona menshi. Uyu mukobwa rero ngo yaherukaga kwandika ku rubuga rwe kwa WhatsApp, akagaragaza ko nta kazi afite kandi akanavuga yuko uwabishobora yamufasha. Icyo gihe rero ngo Kazungu yaje kumuhamagara amwizeza kumuha akazi n'umucuruzi wa ngombwa. Umucuruzi wagombaga kumuha akazi niwe yagombaga kumuhuza nawe. Yes, akimana rero ngo yaje banje kumusaba kumwibwira ibijyanye n'uko yari atamuzi, undi amubwira ko yitwa Kazungu. Yes, uyu mukobwa rero yabwiye The New Time ati nimero yanjye wayibonye ute? Yambwiye ko atibuka umuntu wayimuhaye. Ese mvuga yuko nashoboye guhura n'umuntu ntazi. Ibyo ni byakomezaga bitangazwa n'uyu mukobwa ku makuru yararimo agezweho ikinyamakuru The New Time. Navuze ko nashobora guhura n'umuntu ntazi, bityo ko dukwiye kubanza kumenyana. Yes, uru rero Kazungu akimana aho yabururiye n'uruva gusenya ntago byaye byoroshye. Akimana avuga yuko Kazungu yakomeje kugenda amuhamagara kenshi, gusa undi yanga guhura nawe. Nyuma y'iminsi ibiri bombi bavugana kuri telefoni no kuri WhatsApp, ngo byabaye ngombwa ko Kazungu amuhamagara kuri video call. Cyo gihe ngo baravuganye akimana nyuma yo kubona isura ye, ubwoba cyerwa rafite birashira. Kuri iyo nshuro ngo nibwo yahise anafata umwanzuro wo kujya kumureba. Yagize ati nkurije uko yasangaga, nkurikije uko yasangaga narabyemeye uko nzajya guhura nawe ugutse, hanyuma akambwira akazi yaramfitiye cyangwa se yagombaga kuma. Uko yagiye kureba Kazungu anza uyu mukobwa ngo nyuma y'icyumweru yaje guhamagara Kazungu amubaza niba bahura, undi amubwira ko nta kibazo. Akimana wari aturutse i Remera mu mujyi wa Kigali ngo yasabye Kazungu ku umotari wari umutwaye mbere yo guhurira mu Busanza aho mu murenge wa Kanombe. Yes, amakuru akomeza avuga yuko uyu mukobwa bitigeze bimworohera habe na gato, kuko icyo gihe Kazungu yaramusengeriye baraganira. Umukobwa avuga ko abonye bumaze kwira yabajije gahunda y'akazi Kazungu yari yamwemereye. Umukobwa avuga ko yabonye bamaze kwakira, ariko bumaje kwira amubajije gahunda. Yagize ati icyo gihe yambwiye ko ari bosi we wagombaga kumpa akazi. Namubajije aho bosi we ari, arambwira ati bosi ari mu rugo arahuze. Yes, amakuru rero yakomeje bagomeje baganira hagataha
akivuga ko yabwiye Kazungu ko adashobora kujya cyangwa se kujyana nawe ariko yazagaruka bosi we ahari. Ayo niyo magambo yakomeje amubwira, yamutangarije yuko batajyana iwe mu rugo ndetse kandi amubwira yuko azagaruka bosi we ahari. Icyo gihe Kazungu yamwumvishije cyangwa se yamwumvishije yuko bosi we ari hafi, hanyuma birarangira uriya mukobwa amwemereye cyangwa se birangira uyu mukobwa amwemereye ko bajyana aho Kazungu yaratuye. Biza bivugwa yuko rero aho ngiyaho atari kure yaho bari bahuriye, mu gihe Kazungu yaranyoye soda akimana we ngo yararenyoye peti mitsingi eshatu, bakigira kwa Kazungu saa mbiri zuzuye n'iminota 30 ngo yari akiri umuntu mwiza. Sasa rero uwari umuntu yahise ahinduka ikirura cyangwa se inyamaswa, ngo gusa ngo ibintu byahinduye isura ku kanya akinjira mu nzu ye iherereye mu mudugudu wa Gashikiri aho mu kagari ka Kabeza. Yagize ati ninjira yansabye kwiyumva nkaho ndi umuhira. Inzu yasanga nkaho iteye ubwoba, ariko nshingiye ku kiganiro twari twagiranye nta cyerekezo ko ari umuntu mwiza. Bijyanye no kuba ntageze kuntumira ngo tere. Yahise amutegeka kurambika hasi ibyo yari afite, nakubwiye ati bigenze bite nshuti? Uwo ni umukobwa wahise amubwira ahita ankubita inshyi. Nabonye ko ibintu byahinduye isura mpita nceceka. Namuhereje telefoni yanjye ya Samusanga indangamuntu pasiporo ndetse n'imfunguzo z'inzu yanjye. Yantegetse kuvamo inkweto yarazisatse hanyuma nkuramo n'imyenda nyuma yo kugenzura ibyo nari mfite byose. Yantegetse kuryama kugira ngo ansambanye, nasabye imbabazi ariko mfata ahita mfata ijosi araniga. Nananiwe guhamagara angana nawe ndamureka akora ibyo arakora. Nyuma rero yo kumusambanya avuga yuko yari kumureka akagenda, ariko ntabwo yigeze amureka ngo agende. Icyo gihe uriya mukobwa kubera yari ngo ntiyashoboraga kuvuga cyangwa ne amaraso mazuru no ku munwa, yakomeje agira ati namusabye kumpa amazi ariko arabyanga. Yakomeje kuntuka yanyicaje ku ntebe anzirika amaguru n'amaboko akoresheje insinga z'amashanyarazi. Naramutakambiye ndamubaza nti kuki uri mu kunkwera iri Kazungu? Arambwira ati akoresheje nk'ikihe kibazo ntacyo Kazungu yigeze amusubiza. Uyu mugabo hanyuma ngo yamutegetse kumubwira password ya telefoni ye ndetse n'iya konti ye ya Equity. Ibintu bitari byoroshye. Ati nari mfite kuri konti ya banki 130,000 by'amafaranga y'u Rwanda, ntabwo nzi aho yayashyize. Kuva icyo gihe ntacyo ndabona mu byo mfite. Yambajije amafaranga mfite kuri mobile money, mubwira ko ari amafaranga 15,000. Nyuma yambajije kuri mokashi, mubwira ko nta kintu mfiteho. Kazungu yahise afata telefoni amutegeka kumubwira abagore bose bafite amafaranga azi. Akimana ngo yamubwiye ko ntabazi, atangira kwandika nimero z'abantu be muri telefoni. Akimana avuga ko yari asenga kugira ngo Kazungu akore ibyo ashaka ariko amureke cyangwa se amurekure. Muri icyo gihe Kazungu yari arimo ajya mu cyumba avuga yuko atazi ibyo umugabo yakoraga. Rero bikomeje kugenda bitangazwa, ni byinshi bikomeje kugenda bivugwa, amakuru yo ni menshi akomeje kugenda agaruka kuri Kazungu. Busa byinshi kuri aya makuru nkwibutsa kujya ureba munsi ya video ugakora kuri iryo jambo ritukura ugakora subscribe, bityo ukajya ubana natwe no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Amakuru yacu ni akagaruka, kandi Imana ikomeze kubarinda nongera no kwifuriza umunsi mwiza.